Murindahabi Irene, wowe ukora ikosa ryo gufata uwo mwana w'umukobwa, umubaza ku bijyanye n'urugo rwe. Ibyo yagusubije urabizi neza, even n'Abanyarwanda ibyo bintu barabibonye, baribaza ngo Murindahabi Irene ni gute atinyuka gufata abana nk'aba ngaba afasha, akauploadinga ibiganiro byabo barimo barira, ameze nk'aho urwo rugo ari nk'ukuzimu yatakayemo. Ibyo ngibyo wowe ubwawe ukabyuploadinga, ukanabicuruza. Na n'uyu munsi ibyo biganiro bigize gute? Ibyo biganiro birahari, ariko nyine ngo ubivugaho ngo agomba gupfa. Ariko niba wumva uri tayari yo kwica, uzajye nawe wumva uri tayari yo kuza kuba wapfa. Icyo gihe Irene yahannye Claude, ariko ntabwo yahannye Chita. Niba nyine nkubwira ngo ibintu biri gukorwa, niba ngo ni ibintu bimeze nk'aho nyine harimo n'ubugome, kandi biragoranye kugira ngo njye nzafate umwanya wo kuza gusekera umuntu ushaka kunyica. Ntabwo bizakura, kandi iki ntabwo nzifata amapfubyi ngo urinde unkuraho umutwe ndi kureba. Nzasasa imigeri, ntugira amahirwe make nk'ugukome muri nyiramivumbi nawe upfe.